Sedih. Honey. Hanyuma se wabaye iki kuma none ubirakaje? Hari ibintu ushaka kunsobanurira. Bwira, hari ikibazo? Wowe n'uriya mugore mupanga iki? Uyu mugore? Erika mupanga iki? Witangira kugira nkaho utabizi. Wowe na Erika mupanga iki? Ni ibihe bintu bibahuza hagati yawe nawe? Sheri, none se sinabigusobanurire ko nyine yandangiye akazi, hari ikindi? Ndagukunda iyo utangiye kugira nkaho nta kintu nyine uzi. Ahubwo wowe urimo urashaka kugira ngo bigende bite? Kugira ngo mbigusubiremo inshuro zingahe? Ibyawe na Erika ndagira ngo umenyeshe ko nabimenye. Ngo ibintu na Erika mukora, ibintu bibahuza, ndagira ngo umbwire ko nabimenye, sibyo? Ubwo rero wice ku ruhande na hirya utangira kunyicujisha, bwo mbwira wowe na Erika ni ibiki bibahuza, mupanga iki? Ibintu nari nabikubwiye, nari naramukwiyamyeho, ubu bujajwa bwatangiye gutambuka, mutangiye muzashishishishu zanyu ko mutajya mu mwiyamyeho. Nyine wamunyiyamyeho kugira ngo ntazamenye amabara mukora? Namukwiyamyeho kugira ngo ubwo bugambo watangiye kumva utaba warabwumvise. Ibyo nagusobanuriye niko duhuye njye nawe, nicyo dupfana, njye twahujwe n'akazi. Keretse niba hari ibindi urimo uritekerereza ubwo ntazi iyo wakuye. Ese ubona ndi umwana? Simbuze ko uri umwana. Nyine ubona ndi umwana utazi kubasha kureba ibintu biri kujya mbere? Bwa bugambo bw'abagore. Kandi narakubwiye ngo ngakunye. Bwa bugambo bw'abagore. Sinamukwiyamye hakiri kare. Wamunyiyamye nyine kugira ngo ntazamenye ibintu mukora? Utazamenya ibiki se? Uyu munsi wa none namenye ibintu mukora, wikijijisha rero, sibyo? Ahubwo mbwiza ukuri. None niba wabimenye urimo urambaza iki? Ahubwo ari bwa bugambo wagiye kumva nawe ukaba urimo urashaka kumbaza amakuru y'ibyo utazi. Ndi kukubaza iki? Ese Deni aka kanya urakize? Nyirakize. Ngaho. Aka ngaka ntabwo ariko kari kaguha igihumure hano? None se kugwa igihumure ari ndakubwiye ko ari indwara? None ni iki? Nyine biriya ikintu kiba cyabiteye, urabona hari igihe umuntu aba afite uturaso duke mu mubiri. Noneho wakora akazi kenshi kakurusha imbaraga, umubiri uhita ukora icyo bise heroyine. Urabyumva? Hanyuma wa musemburo witwa heroyine, ubwo abazamu b'umubiri baba bacitse intege, bakananirwa gufata umupira bakikubita hasi. Ese mama, noneho niyo mpamvu buriya bari abazamu iyo bari mu kibuga cy'umupira bari gukina, iyo yituye hasi nicyo kibazo bahuye nacyo? Noneho nanone uzareba, nk'iyo umuntu yahagaze ku zuba ryinshi agahagarara, ku ishuri abana bajyaga bagwa muri parade. Ako Deni hari igihe njya ntekereza nka kureba nkareba ukuntu ungana, ubundi ubwo ubwenge bukureye. Twarabyize. Iyo umuntu arwaye mbura amaraso aba akeneye kurya imbuto nyinshi, akanywa amazi menshi, akarya imboga za rwatsi kugira ngo umubiri ugire imbaraga. Ubu mwanya mwagiyemo mutunyomoro, mubereka buriya ni ikintu kigaragaza ko ndwaye n'imbura amaraso. Ndumva nicyo cyari. None se wagiye ubifata ibyo bintu nyine uri kuvuga? Nzanira amazi ahubwo. Ubu hajya kubona ndongere ndagwa, nzanira amazi. Nenda kuzana amazi wajya ukajya kuyifatireba. Yego, niyo mpamvu uri kumbwira ko tugomba kumenya ko umuntu arwaye. Deni ukageza kunsuzugura ariko njye njya kukuzanira amazi. Nyamara nkubuye hano ikibazo mu mubiri njye wabibonye ko nirwariye ndi n'umurwayi. Ibyo birakureba niwe wongera ukagwa n'ubundi urarya ibyo binyomoro wongera ukire. Si ko mbwiye n'izo mboga? Njye mumenya gufata neza abarwayi. Ariko se wacyakoze ugira utunyanga twinshi. Ubwo rero ubwo utwo tugamba twose kugira ngo njye no kukuzanira amazi. Se iyo umuntu arwaye ntibamurwaza?
iyo umuntu arwaye se uburi kwigusimbagurika hano hanze ngo urarwaye nyine hari igihe akabiri gatora gatege ngo habayeho shanjoma ku wundi musembura nanone witwa domitarine ubundi nyine ibyo ni ibikisi noneho nyine ubwo akabaraga kaba kagarutse umubiri uguhaye agahenge nyine amaraso ari gukora neza mu mubiri ariko nyine ubwo iyo byanze ni kwa kundi ujya kubona nyine ndaguye amarabira buriya murebye nabi nabaca no mu myanya y'intoki ahubwo ngiye nari ngize ngo urapfuye none ntangajwe no kubona uzo wemye nta kibazo ufite ubwo rero ugenda ujya kuyizanira cyangwa se uguma aho ngaho nibyongera kuba wongera ubikore nk'uko mukanye umubiri ni umubiri uzi ko nari napfuye neza neza ntago numvaga hagiye cyageze numva nasinziriye meze nk'umuntu wakongera n'igihe njya mbona kubera bikubaho ari utunyanga twinshugira urasaragurika pe n'ubwo wabura ku uwo wahereka rusimba guri kusimba guri kusimba ntujya wicara hasi pane wowe ntago uzo umubiri urawusiga ukawambika ukawunogereza mu kanya gato nk'amatsiyeritse ukumva ngo umuntu yitabye imana ni uko unasaragurika ubusenge ko ntari kubita hasi ko ntari kubita hasi ibyo ngutse byose bavuze ndabirya mwa mwarariye ubuze urabona reba aka kaboko mfite rebe imitsi yarahagaze ndisiga amavuta namfate tukuzajya ni imijugujugu pe cyangwa imihere udategeye mureba nawe nabona imana yakuremye yakuremye hari yananiwe yego nanjye sindi munini ariko se nkawe hanze ko size ya nyuma ari iyi ngiyi none nawe urahura Yesu Kristo tumamba buriya nge nahise ngira ubwoba ngira ngo n'undi urapfuye reka ibaze kabiri kangana gutyo ubonye kise ku ihaza gusa wakumva ko umuntu aragaruka okay vani mvugiraho nyine wowe nuko bitarakubaho nakubwiye ngo ntukomeze kumbaza ayo matesho niba udashaka kuvuga ibyo bikugenza cyangwa ubwo bwambo wumvise ureke gukomeza kumbaza ubusa nanjye nifite ibyo wamba bari kurekera ngo ko ndwaza umutwe urabizi neza ni wowe muntu wenyine nizera ariko nyuma ya byose nkaribo nkabona n'ikizere ngo hereza nta n'ikintu kimaze ese kuki uri kumemukira erika ndushiki Nijafite ntafite. Ese watoboye ukavuga ibyo ushaka. Mwiza cyane kundusha. Yego komani shuga byose. Hama we nayo rika muryamana mu ruherwe yego. Ninde wakubwiye ko nge nawe turyamana. Wowe nayo rika muraryamana winabihakana ugerageza no kubihakana ko ndabizi. Sibyo. Hama kubera iki rika muryamana? Wamburanye iki niki ntaguhaye? Ibyo bintu nere rika. Wa magere rya rurambura. Ibyo bintu nere rika bikubwiye. Sibyo. Uratekereza ngende igicucu cyo kujya kumva amagambo y'abagore. Ah, Sheri nagura igicucu. Sinjira aho inkora basimaze ngusobanurire. Please. Nkure intoki zawe. Nkure intoki zawe. Intoki zawe wazinkuyeho umunsi wajyaga gufata umwanzuro kuryamana n'uriya mugore. Uriya mugore ntabwo ngiye nigeze ndyamana. Ariko ndagukundiye utangiye kubura ikintu uvuga ugaceceka. None se ndatekereza. Wowe n'ukuntu uburana ubuze ikintu uvuga akakanyu by speechless. Lega ndabiza amagambo y'abagore umugore uticaye ngo umusobanure ibintu byose ikintu byagenze mwe muhita mwumva ibintu vuba ko amagambo y'abagore ryo jambo sinyine no kuryumva nari mu matwi yanjye sibyo ngatuza rero ngusobanurire ibintu ngiye ndagira ngo umenye nihe mpamvu waryamanye na Erika Erika ndushiki ni mwiza cyane kundusha afite ibiki ntafite afite iki ntafite wamburanye iki muri ubu buzima uretse kurinda shimaguze first I didn't sleep with her right ndajya kugusobanurira impamvu twaryamanye gute kandi harigeze ndyamana nawe uwo ni wowe pe that's me wa mugabo wawe utagucinya inyuma wowe ahubwo iteka ryose waruhakana niyo nagufata uri kubikora wowe ubwawe wamakani niho waramfashe se base ariko warabikoze ntabyo nigeze nko warabikoze sinibyo guze nereka ibyo bintu bikubwiye ibi ni byanyu byo nkubwira ngo wirinde abagore n'amagambo y'abantu barahanze uriya mugore sinamukwiye amagambo kuva kera nitwa Debora ibyo bintu urabyibuka urabizi urikumva urabizi okay Debora ibintu Erika akubwiye byose yakubeshye ndagira ngo nkumenyeshe ko urikumva nkumenyeshe neza ko ibintu byose ukora wabihakana wo wakora iki byose mbizi sibyo rero nguzongera kunkinga amarido mu maso kugira ngo namenye amabi yawe gihari cyo nuko ndi gukwera ugakomeza ukivugisha ntushaka kunyimba okay ndi buze kwivugisha nyine kwa kubuza ikintu uvuga all right keep talking rya ngugenze gutese buriya rero nawe biramutse bikubayeho usibye kutana bimenye ujya kumva nyine ukumvura handi hano cyanje nyine nawe utabintongerera ngiye rwose mu izina rya Yesu nabo byapfa kubona impamvu bikubona uko birufite magara make ekareka da
Urandige njya ngira ngo n'umuyaga uzaguhuhera uti umugishanga. Uzi ko umuntu yisuzuma? Buriya njye na mbere yuko bimbaho. Bambyumva mu mubiri. Yewe usanzwe. Numvaga oya numvaga numva ibintu numva akantu kameze nk'agasereri. Numva icyo kirimo ndashyuhiranye numva nyine. Ubwo nyuma y'ibyo nta kindi kintu nongeye kumva. Ubu ngiye kujya nkwitondera utazanangwa aho Deni. Ubu ntangiye kugutinya. Kashora umwarimu wifata agahita yikubita hasi gutyo. Umwarimu yigeze kunkubita. Navuganaga ari muzima. Nuko nyine neza. Shai, ewe. Wakize? Mani kura kure. Bani, genda witegure ahantu ushaka ko tujyana. Ntushaka ko dusohokana tukajyana. Nanjye turajyana. Jye. Naho mugi. Shiri nambara iki? Icyo ushaka nawe sikikubeye. Hari ibintu bitazashoboka, sibyo? Wangize nk'umwana wawe uzi ngo Debora aritonda, Debora sinzavuga, Debora nta kintu kimwe nzakora. Ese muri urugo mfata gute? Ndi umugore wawe. Ku buryo ujya kumemukira ukajya kuryamana n'uriya mugore wowe. Ndagira ngo umenyeshe ko ntagushakana n'uriya mugore n'undi munsi n'ikindi gihe. Niba mushaka amahoro mu rugo cyangwa ukeneye kuba njyewe ukimfite mu buzima bwawe. Waretse no kwiteza n'abaturanyi byiza. Aho abaturanyi biki? Abaturanyi biki? Niwe uri murabiteza rero. Njye rero wishaka gukomeza kunsebya uvuga amagambo menshi ngarushaka kumbarabika. Simbatinya. Uriya mugore ntashaka no kugera kuvuga ikizina cye kitananera umwaku, simushaka na rimwe muri uru rugo. Ase inshuro nakwiyamye kurereka n'inshuro zingahe? Inshuro anyiyamye kurereka? Namukwiyamye inshuro zingahe. Wamunyiyamyeho nyine kugira ngo ujye ubone uko ugenda ukora amanyanga yawe nurangiza ugaruke. Erika aramamagaye, always Erika. Erika se ni igiki? Cyane igiki? Erega nawe akaza nyisetswa ngo twabaye inshuti ngo nanjye nabonye za macuti kumba ari za mahabara zawe. Wifataho. Wagiye gufata kurereka naguze ahari. Niba ushaka amahoro nkwiyamye kurereka. Okay. Ibyo wambwiye nyina. Mu gihe cyose ibyo bintu utarabikora sinzongera guca bugufi imbere yawe, sinzongera kuvugana na nyine ubyumve ngo turahita tubana nk'ipusi n'imbeba. Kubera ko umaze kunsuzugura umaze gukabya. Ase ngusuzugura. Ku buryo uva mu buriri bwawe ukajya kuryama mu bundi buriri. Ego. Uriya mugore reba ibintu atangiye kuzana muri uru rugo rizi rwa Serere. Namukwiyamye kuva kera wanga kunywa. Cyangwa ahubwo hari ibintu utangiye kuzana wowe. Ibintu ntangiye kuzana ni ibihari. Ukigira igitekerezo cyo kunca inyuma. Debora ngenda nakwiyamye hasigaye. Nakwiyamye bikomeza no kunteza abaturanyi. Njye nyura ahantu bavuga ngo ngende umusamba nyinshi umugore wanjye inyuma. Njye hari umunsi n'umwe ngeze ubona cyo. Umusamba nyinyi. Ndi umusamba nyinshi wambonye he. Nakubwira. Debora kamwiyamye. Fite ibihamya byinshi bigaragaza buri gihe muravugana buri gihe mama muri kumwe buri gihe Erika araguhamagaye ugiye mu kazi ka Erika Erika ubundi wowe kuva rya ruteri ibiti kuva rya rukora ziriya fucking job kuva ryari nyine utangiye ukuntu ibyo niba ushaka kubizamura ukuntu nambeshye ibintu bidafite 12 uvuye hano wambaye costume ugiye gutera ibiti. Are you serious? Who told you that? Kushobora kumbeshya gutyo. Irani company bafite isarubati n'imyenda y'akazi. Igeze mu kazi ukuramo imyenda ukabereza imyenda y'akazi. Rega gutera ibiti ndimo ndavuga. Omike wowe. Ntaga n'iki utera ibiti. Utera ibiti. Ngemba nyoboye abapagasi bagomba kubitera. Ariko nyine byitwa ko ariko kazi nari inkozi. Nuzi ubwo urajya ngo usobanure gute? Kuva ryari se ubundi wagiye kwiga ibyo bintu? Ahe, ndanakwiyamye hasigara. Wabuzwa n'iki se kunyama ko wabuze ikintu? Wabuzwa n'iki se kubura ikintu umbwira n'amanyanga usigaye wirirwa ukora? Izina ry'Imana ibyo bintu ntabwo bizakugamara. Shut up, are you serious? Kwirirwa ugenda usambana gusa nta n'ikindi kintu uzi. Agatanga impamvu wirirwa umbwira nabuze. Mana yanjye. He! Ukazongera gukora amafuti. Uza ni warupfuye. Atari amafuti yawe se. Uzongera gukora amafuti. Nzaziri kumugoza hano hejuru nkumanika hano hejuru. Ya papa ntabwo ubeshya nari mpfuye pe. Ariko umvishe byibuze uko ijerekani imena nyine gukora ijerekani umvishe ukuntu biba bimeze. Umvishe bimeze bite? Napfuye ndazoka. Sawa, ubwo fashwe mwanzuro.
Ntabwo nzongera. Ese umuntu utongeye wabiye? Ubaye umwana muzima ufite imico mizima wabiye? Ntabwo nzongera. Ese biterwa n'iki? Deni, ni ikihe kibazo ufite? Maze rero ntuzongere, niwongera nzakwica, sibyo? Niwongera amatwi nzayakuraho, sibyo? Ujye uba umwana mwiza, sibyo? Ujye ugira ute? Umwana mwiza. Hanyuma? Nubahe. Ubahe nde? Ababyeyi. N'abandi? Nabanduta, nabanduta. Hanyuma? Nkore akazi. Ntiwari upfuye? Yego. Uzongera? Oya. Niwongera? Uzanyica. Uzanyica. Nzakumanika, sibyo se? Yego. Sibyo? Yego. Harya ngo urashaka kugenda unkurikire? Yego. Uzongera. Wumvise? Ntabwo nkeneye umwana ugize ikintu cy'igicucu. Ugomba kugira ubwenge ugatera imbere. Nanongere nkumase. Wumvise? Ugomba kugira ubwenge ugatera imbere. Wumvise? Ntabwo nkeneye umwana w'igicucu. Gira ubwenge ube umuntu muzima. Ntabwo nkeneye amafuti muri uru rugo. Aho kugira ngo ibintu byose bijye ku murongo uhora bisobanya. Wanyumvise? Ntabwo nkeneye bombori hangana, ntabwo nkeneye induru muri uru rugo. Umwana muzima witonda, abantu bose bakubone urugero rwiza. Ko nari ikirara, ko nta micumi mingira, iyo micumi uyikure. Sheri, mama wese tukagenda. Suramamaze. Ese ubu umuntu agukore umusatsi ni noneho uyu munsi? Nabyishe. Ndabona ntazi ukuntu bimeze. Ariko nawe hari icyo twagiye. Cyane wari sambaguje. Ufunge n'icyo twagiye. Ku nkuta. Ahari. Awe ndabona unameze neza. Ahari tugiye. Wowe tugiye. Turajyana. Tujyanye he? Nabibwiraga nde? Ndabakurikira. Nyine nabibwiraga nde? Kasheri yahise ajya kwambara. Nabibwiraga nde? Uyu ni iki? Nanjye nabyumva. Nyine uyu ni iki? Uyu ni iki? Nibyo ndi kukubaza, uyu ni iki? Hanyuma? Wese mupfana iki? Ni umugore wawe se nawe? Injira mu nzu wagishirira we watyaza we. Kundi uyu mwana azashire ntashobotse. Ko kimeze nk'ipfundo y'izi. Ibaze abantu ngo barasohotse nawe aradukurikiye. Cya tumujyane. Gena turaza kukuzana. Injira mu nzu. Naje. Kanuna kameze nk'ipfundo y'ikiziriko cy'intama. Toka. Shire tugiye. Ubwo arite kuvuga ngo tujyane nanjye. Hano se jaho yeye mvu urumva wogeje akarenye nyine urakarabye ati nanjye tujyane. Harako invitation yose. Ntumbigimeho. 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 Kandi mugiye mukagura n'ibintu ngiye na batwaza. Gatwara imbaya mu kwa, urutwaza twaza ikabira ngo dutwaze. Shitaka. Indo kirizi bake cyo yawe, injira mu nzu. Ucunga urugo cyangwa bongera batwibe. Uyu mwana wawe wende rwose nawe ni Wumvise? Kuna igihe mameza nk'itara. Mwana wasanga nawe arahita yigendera. Dusanga yagiye atari. Yego nawe badukurije inyuma ngo turagiye. Ushimwe ari wamutumiye sha. Ani se ba. Nimeze neza ariko nta kibazo. Ubona kubanza guca muri salo tukareba uburyo agera ariko nta kibazo. Nta kintu twahera. Tugendesha. Ubona nta kibazo ngiye meze neza. Tugendesha. Ureba urugo. Akantu. Sakurajyana.
Thank you.